Jyewe rero nifitiye ikibazo narasabwe nyuma amasezerano ngiye gushyingirwa ntabwo ndi kugukurikira jyewe ibyo sinabivamo sinakurikira wowe nanigendeye ngiye kujya nagushyingirwa ntabwo ari jya ukurikira ni ubutumwa bwiza ni ukugira ngo imana izaguhe ubugingo bw'iteka narakumvishije bihagije nimvura ishushanya umujinya w'uwiteka uzatera mu buryo bw'uko imana yanga ko abantu bazarimbuka ahubwo bahaga ubugingo bwiza none mbere kujya kubangura inka ngo imvura izagwa noneho ibyo mbisubike amafaranga ntabwo yaguha agakiza amafaranga ntabwo yaguha ibyo ukeneye kuko amafaranga uzayasiga muri iyi si ariko mu bwami bw'ijuru hari umunezero udashira none agakiza kampa ngaho batumva mbaze impamvu iteka yamenye Mana ikomeye mana ifite imbaraga ugaragu yawe wawe Nowa warambwiye ngo ningende mbwira abantu banze kumva urangije urambwira ngo ningende mbwira ibisimba kuko abantu bakunaniye ngo mbwira ibisimba ikigore n'ikigabo kibasha kuza kinjire mu nkuge kuko abandi banze kubyumva hari kuwiteka agira ingabo ibisimba byo bizanyumvira gute abantu baranze kunyumvira ni gute ibisimba bizabasha kunyumvira kandi abantu bawaremye batandukanije n'ibisimba ndetse n'ibindi byose bashyize ku isi ni gute bazabasha kunyumvira witeka nagira ngo usobanure icyo ngomba gukora ariko kakanya mu butwari muhabwa nawe mana nyiriga umana ifitera muhunge ibizira bigiye kugwira isi muhunge umujinya w'uwiteka ugiye gusukwa ku isi kuko abantu banze kumvira imana ariko mwe nkuko imana ntegetse ngo mbwire ikibona n'ikigabo ngo byinjire nimuze mwinjire mu nkuge maze mubashe yo uwiteka wabwiye abantu banze kumva ariko sinibaza impamvu nzana no mu mihanda ngo nze kubwira n'ibinyabiziga mbona bigenda bamwe bari gutambuka ntibambwire ntibumve n'ijambo ryiza kandi ntibumve ubutumwa bwiza wa mana we ndakora iki ndabigenza nte ko abantu banze kukumvira witeka nyiri ingabo ndakora iki koko icyo wamugabo ndagira ngo tubabwire ubutumwa bwiza mwinjire mu nkuge maze kugira ngo muhungu umujinya w'uwiteka muhungu umujinya w'uwiteka kugiye gutera ndetse kuko umwuzuri ugiye gutera turajya ngo mwinjire mu nkuge arya sore no ninge Nowa witeka yashyizeho kujya ngo mbwire abantu kuri kandi binjire mu nkuge kuko igihe cyarangiye ndetse ko hashize imyaka 20 uhora uvuga ngo imvura izagwa kandi ukaba utuye ahantu harengeye imisozi iyo mvura izaturukaye iyi mvura ntabwo ari imvura isanzwe ahubwo ni imvura ishushanya umujinya w'uwiteka uzatera mu buryo bw'uko imana yanga ko abantu bazarimbuka ahubwo bahaga ubugingo bwiza none mbere kujya kubangura inka ngo imvura izagwa noneho ibyo mbisubike amafaranga ntabwo yaguha agakiza amafaranga ntabwo yaguha ibyo ukeneye kuko amafaranga uzayasiga muri iyi si ariko mu bwami bw'ijuru hari umunezero udashira none agakiza kampa ngahe agakiza kaguha uburuhukiro bw'iteka ukajya mu mudendezo w'abana b'imana aho hakibye ni ugutera abaturage ubwoba ngo bo guhinga bano kugurira Nora bivuze mu gihe cyashize abantu babirinda bibasohoraho banze kubyumva ariko no witeka kugeza ubwo ngiye ngo nimve mu madini cyangwa mu itorero ngo nze kubwira abantu noneho bigeze nubwo nkambitse mu muhanda kugira ngo nibije byose tubibwire imvura izagwa ituruka hahuzure n'imisozi zamo iyo subona hazaritagurika biveho birangire ku buryo hazasigara umuyonga nk'uko isi Imana itarayirema hari ubusa gusa iza guhishusha ibitari bifite ishusho twebwe nirwa tuzava mu mibande tujya ku gasozi wana wibeshya abantu none se ku gasozi niho uzakirira niho ubugingo bwawe buri wacha mwene data wagira guhinduka ukaza ukumva ubutumwa bwiza ariko mana ko kuwiteka nyiri ingabo abantu bawe kuki banze kumva ijambo ryawe kuki abantu bawe banze kumva ubutumwa bwiza kuki abantu bawe banze kumva inama kuki abantu bawe wabambwiye ngo mbabwire ariko bakaba badashaka kumva uwiteka nzakora iki mana nyiri ingabo nzakora iki abapapa baraza uwambere agahita ndetse ibinyabiziga ndabihagarika ntabwo bihagarara ese abantu bazumva ryari bazumva gihe ki kuki batumva ngo bavumve kandi barumve turajya ngo tubabwire ubutumwa bwiza kugira ngo mwinjire mu nkuge igihe cyarangiye mufate ubwami bw'imana mu mitima yanyu kandi mubashe kwakira umwami w'umukiza mu buzima bwanyu iryo jambo ry'imana se tuzaryumva nimba nifitiye ikibazo cyo kugira ngo nishakire imibereho y'umwana niba ari gushaka imibereho y'abana banjye ntabwo uzaza kumbwira iby'agakiza ngo bikunde kugeza na magingo n'ubu ndagira nkubwire ngo
aho mwahera muvugira ngo ibyagakiza ngo umuntu niyakira gakiza ntabwo ako gakiza ariko kazaza kuntungira abantu none rero uwo mwana ntago ari wo mwihaye ni imana yamuguha yigishaka ari kumukwima hari ingumba ziriho kandi zabashe kubabashe kubura abana ariko imana muguhera ubuntu kandi uwo mwana ufite ni imana yamuguha nkuko ari sezerano ari umwana uva ku mana rero niyo mpamvu agahindukiye ukajya mu munezero w'iteka udashira kandi ukakira umwami n'umukiza mu buzima bwawe yarabamaye ngo bashakire imibereho ntago yabonye kugira ngo mbareke ngo ngiye gushaka gakiza k'imana gusa mwene data mubyeyi mwiza ndabona uhetse n'umwana kandi umeze neza ariko ndagira ngo ushishikarize kuko igihe kirarangiye kugira ngo inkuge kingwe kuko benshi bagiye kurimburwa n'umwuzure imvura igiye kugwa kugira ngo benshi babashe kurimbuka ariko wagakije ubugingo bwawe ariko bishoboka ahubwo ngomba kugenda ngashaka imibereho y'abana ibyagakiza bizazanye naho basireka nguhe icyo ufashisha uwo mwana wawe ariko wemere uhindukire wakira umwami n'umukiza kugira ngo ubuzima bukomeze urebe icyo ufashisha uwo mwana oya ndagiye najya gushaka imibereho y'abana banjye ntabwo nzavuga ngo ngiye kumugakiza ntacyo tugomba kubwiza ubutumwa bwiza tugafasha n'abababaye ariko igihe kirangiye mwene data genda ubitekerezeho kuko igihe cyarangiye oya reka njye gushaka imibereho y'abana banjye uwiteka nyiringabo koko nabwiye abapapa banze kumva nabwiye abamama nabo banze kumva ese uwiteka nzakora iki nzabigenza ne ku ijambo ryawe ngo bigaragaje neza uravuga muri Yohana 15:7 uravuga ngo nituwe muri amagambo ya kamurizwe ngo dusa icyo dushatse tuzajyaba none aba bantu bakaba baranze kumva bizagenza bute kandi ijambo ryo ryakabakije ya niwe Nowa ninge no witeka yashize kugira ngo muri abantu twabaga turi mu madini ndetse tukabwiriza ubutumwa bwiza ariko witeka aravuga ngo tuzenguruke mu mahanga yose tubwirize ubutumwa bwiza abemere tubabatize ariko ni igihe cyo kwinjira mu nkuge kugira ngo benshi bahunge umujinya w'iteka ugiye gutera kuko igihe cyarangiye imvura igiye kugwa kandi imana igiye kurimbura ahantu hose ku bantu banze kumvira no yumvura uvuga ngo izagwa ryane imvura si yisangwe ahubwo ni ikibazo imana igiye guteza ku isi kubataranze kubanze kumvira ijambo ryayo kuko banze kumvira ndetse no gukurikiza ibyo imana ishaka imvura izaguvuga igere ku misozi irenga n'imisozi izayirenga n'ibiti birebure n'iminara yubatswe ndetse nk'uko umunara w'ibebeni wabashije kuriturwa uza usanga mu itangiriro 11 mu rongo wa mbere nk'uko titi ivuga ngo imana inyuranye indimi z'abantu bubatse iminara maze bashaka kugira ngo bagere ku mana ariko imana irayihirika nibyo biti nabyo imvura izareka ndetse usange byose birarengewe n'imisozi ariko ibyo bivuga ngo imvura izagwa nge nifite ibibazo nibere muri business zanjye ndikwishakira amafaranga wowe kambuze iyo mana uvuga izampa amafaranga nge ko mfite amafaranga aho nyashaka mpazi nge ibyo ubimvane nge ibyo ntago bindi amafaranga ntago yaguha ubwami bw'ijuru amafaranga ntago uzajyana mu bwami bw'ijuru ndetse amafaranga agira agaciro ariko rewe yahaye agaciro kuko ntago yakikoresha ariko mwene data wahindukira ukakira umwami n'umukiza kuko ubugingo bw'iteka ntago buguranwa ubutunzi ariko nubwo nasaze ndasora mvuga ukuri kandi mvuga ijambo ry'ukuri ariko wahinduka ndabona uri umusore mwiza kandi umeze neza ariko amafaranga ntago yagurirana agakiza cyangwa ngo ngiye kwishakira amafaranga muri business cyangwa nubwo butumwa bwa imana gusiga ushobaze mwene data ariko turimo turarangurura kandi tukavuga ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bumve ukuri ubwo rero nshuti y'imana ngaho basi nta kundi twabigenza ariko uwiteka afite uko zabigenza mana nyiringabo kuko ndabigenza nte ko n'abasore nabo baje bakanga ubutumwa bwiza nzabigenza n'uwiteka umusore wa mbere yaraje nawe ntabwo yakira ubutumwa bwiza nzabigenza n'uwiteka ko abantu banze kukumvira nzakora iki wowe n'uwabajya bavuga muraho mwene data muraho neza ninge n'uwiteka yashyizeho kugira ngo tubwire abantu ngo binjire mu nkuge kuko igihe cyarangiye kuko dore inkuge igiye gushingwa maze umwuzuru utera isi yose kuko uwiteka agiye gusuka uburakari n'umujinya we ugiye kuzatera isi ariko wagahindukiye inshuti y'umusaraba kugira ngo wakire ubutumwa bwiza ibyo uvuga ni ukuri imvuriza imvuriza ngo imisozi irengerwe ibiti birengerwe n'amazu arengerwe nk'uko byabaye nk'uko byahanuwe imvura ntabwo yankura mu kindimo nuko yagwa ikarenga ibiti kare njyewe ntabwo nzabura kujya kwirira abana ntabwo nzabura kujya kwinywera ifege ntabwo nzabura kujya kwinywera agacupa ahubwo turafite umpa amafaranga kwinywera agacupa mwene data ntabwo nakabuze kuba nabikora ariko icyo siko kimbe cy'ingenzi Yesu Kristo yaravuze ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ngo ibindi muzabyongere mujya mubeshya mwebwe muri abateka mutwe kandi muri abateka mutwe
ariko ubutumwa bwiza tuvuga nubwo amahoro nuko yavuze ngo uhakana uwo mwana azabahakanye na se ariko mwakagombye kwakira genda abana nigire ku muhanda kwishakira abana niri nami nijuru nisi waremye ikirere ntagiho kiguragihanika mu kirere ntagiho kigwira udendeje inyanja ndetse ushyiraho urugabano itagomba kurengaho urangije urema abantu batandukanyije n'inyamaswa zose n'ibindi biremwa byose ariko urangije abo ngo ureme ngo tureme umuntu ase natwe nk'uko abivuze mu itangiriro none kuki abantu bawe bananiye kuki abantu bawe banza kumva ijambo ryawe nzabikora nte nzabigenza gute Uwiteka Nyiringabo nzakora iki yo Uwiteka Ninje nuwe washyiriweho kugira ngo mwize ubutumwa bwiza niyo mpamvu mba mbabwira ngo muze mwakire ubutumwa bwiza kandi muhindukire kuko inkuge igiye gukingwa kuko umwuzuru ugiye gutera isi yose muje nawe wite kugiye gutera isi ubusimburizagwa irenga iyi misozi ku buryo ibintu byose bizarituka abantu bagashira ibi byose bizashiraho mureba nk'uko Imana yabiremye abantu batabizi ni nako bizarangira ibi bizarengerwa biveho kuko ntago tuzabijyana nk'uko hano mu itangiriro igice cya 11 umurongo wa mbere kugeza 9 yagaragaje uburyo abantu biyubaka umunara w'imbebeni ariko ngo bashakira ku Mana Imana irabizwa mwene data ndabona uri n'umwari mwiza rwose wagahindukiye kuko iby'isi ntabwo bifite nyirabyo dukorera Imana nk'abazapfejo kugira ngo duhunge umushinga w'ite kujya gutera njyewe rero nifitiye ikibazo narasabwe nyuma amasezerano ngiye gushyingirwa ntabwo ndi bugukurikire njyewe ibyo sinabivamo sinakurikira wowe nanigendeye ngiye kujya gushyingirwa ntabwo ari njye ukurikira ni ubutumwa bwiza ni ukugira ngo Imana izaguhe ubugingo bw'iteka narakumvishije bihagije none se uwo mugabo ugiye gushaka azaguha ubwami bw'ijuru ariko icy'ingenzi ni uko wakumvisha ubutumwa bwiza kuko igihe kirageze kandi kirasohoye kuko imperuka igiye kubaho ibihe kugira ngo abantu binjire mu nkuge mbere y'igihe inkuge tuvuga ntabwo ari ibisanzwe bindi ahubwo ni ubwihisho bwo kuba mu ijambo ukaba mu Mana nk'uko yabivuze muri Yohana 15:7 aravuga ngo niba muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa Dawidi arongera biva muri Zaburi 119:11 aravuga ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho none mwene data wagahindukiye kuko uwo mugabo n'ubundi wamuhawe n'Imana niyo yamuremye ariko kwitwaza ngo iby'isi ni ukirimo ngo nibyo uhugiwemo ahubwo wagahindukiye kuko igihe cyarangiye inkuge igakingwa kandi umuzuru ugiye gutera imvura igiye kugwa niyo mpamvu twagashatse ubwugamo tubugama mu Mana nshuti yawe ntakibazo bigumane witeka we n'abari baraje ntago bumvishe ubutumwa bwiza abakobwa baraje waremye umundegera ko umuntu wese nzamubwira ubutumwa bwiza ariko ntago bashaka kubumva Nyiringabo nzabikora nte isi kuki baryohanye ubutunzi bwiza kuba bivuze muri Yakobo kandi kandi abanga ubutunzi bw'isi bugutera kwangwa n'Imana n'impamvu kiko kuwiteka nzabigenza nte yo tunaherekare numva ijwi ry'umuntu w'umugabo umugabo numva harya ngo ni Nowa nje ninge n'uwiteka yashyiraho kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza twakira mu sinagogi abantu banga kumva inama ngo ninze gukambika ku mihanda ngo mbwire abantu ngo babashe kwinjira mu nkuge kw'igihe cyarangiye kuko igihe cyari gisi cyashize cyari gihagije none turagira ngo uwiteka hindure benshi bituma benshi kugira ngo bakire none aho bahindukiye bacu bamwe ku Imana tugiye nabere muri narakeze nagiye amahanga hose ndazenguruka numva ngo iyo mvura izagwa ryari ariko mwibwe ko yavuze ngo nubwo atinze ariko urupfu rwo ntirutinze mwene data hindukira kuko ndabona umwana umeze neza kuko ntabwo wakitwaza ibyo kuvuga ngo wabuze umugabo ahubwo banza umenye neza ko ugomba kubanza gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ukegera Imana ikakubera ubwihisho kuko niyo izabasha kukubundikira nk'uko inkoko ibundikira imishwi y'abana bayo niko nawe Imana izaguhisha mu gihe cy'amakuba kandi mu mwuzuru ugiye gutera iyo mvura igiye kugwa yaricyo imvura y'ikibazo mwene data wagahindukiye mbere y'igihe ibyo umbwira ngo mpindukire ese njyawe yamaze kuryohera ntabwo ibyo ngibyo ngo by'ijambo ry'Imana ntabwo nabyumva kuko ubu ngubu tuvugana njyawe simaze kumerera neza urabona uko mpagaze ubu nshinzwe amakampani yose y'amativeti mu gihugu yani njye uhagarariye none ubutumwa ngo by'ijambo ry'Imana iyo mvura yaraguye yarahise
indwara z'ibyorezo byaratambutse biransiga mpaka none no mu minsi yashize korona ariko mwene data ibyo ngibyo nubwo wumva utwaye nitwawe n'iby'isi ariko umenye ko nta nakimwe kizakuhesha ubwami bw'ijuru umenye ko ibyo byose umugenga wa byose niwe wakwegereye mbere yo gushaka ibintu jyubanze ushake nyiri ibintu kuko azakugeza ku bindi reka njye ntagiye mfite uwo mugenga wa byose urabizi ko mbikeneye kandi yaranaze Mana yera kuko mana ikiranuka waravuze ngo turangurure tubwire abantu njyewe no warambwiye ngo ninjyane njye ku mihanda ngo bariho noneho mbabwirira none banze kumva witeka nzakora iki ko benshi banze kumvira ubutumwa bwiza bakanga kumvira ijambo ryawe ndetse benshi bakanyuraho abandi bakanigendera bakumva ko bibashaririye hari ku witeka nzakora iki nyemera ro witeka none nkora iki unsobanurire yo reka Benshi ndabona baranze kumva ubutumwa bwiza ariko igisigaye reka nje gusenga mbaze uwiteka mbaze noneho icyo nzakora icyo ari cyo kuko ibi ntako bya za kuba byizo mbaze uwiteka abantu bayo barananiye reka njyane ibyo nari narakambikanye hano nubwo numva nabyo indemerereye yamara zarayimeze nabi ye gusenga mbaze uwiteka ye mwishyamba njye kubaza uwiteka abantu yambwiye yampaye niba bari batumva mbaze impamvu uwiteka yamimbiye mana ikomeye mana ifite imbaraga umugaragu yawe wawe nowa warambwiye ngo ningende mbwira abantu banze kumva urangije urambwira ngo ningende mbwira ibisimba kuko abantu bakunaniye ngo mbwira ibisimba ikigore n'ikigabo kibasha kuza kinjire mu nkuge kuko abandi banze kubyumva hari ku Uwiteka nyiri ingabo ibisimba byo bizanyumvira gute abantu baranze kunyumvira ni gute ibisimba bizabasha kunyumvira kandi abantu bawaremye batandukanije n'ibisimba ndetse n'ibindi byose bibashyize ku isi ni gute bazabasha kunyumvira Uwiteka nagira ngo usobanure icyo ngomba gukora ariko kakanya mu butwari muhabwa nawe mana nyiriga umana ifite ububasha bwose ku byaremwe byose ndihano muri iri shyamba ndimo ndahamagara inyamaswa zose ziri mu gasozi ndetse ibikururuka byose ibigendera mu kirere mwumva ijwi ry'Uwiteka kugira ngo muhindukire muza mwinjira mu nkuge abantu bo banza kumvira ariko Uwiteka nyiringabo nyemerera kugira ngo ijambo ryawe rimwe rirema nkuko aravuze ngo kwizera kurarema yemesheje kugira ngo bisimba bize tuba bwiza kandi byinjire mu nkuge abantu bo banze kumva ariko mbisabye nize gutuma mu ijambo rya Yesu abona bige byatangiye kuza muze mwumve ubutumwa bwiza kuko abantu bo baranze kumva namwe ibikururuka byose muze kuko abantu banze kumvira ubutumwa bwiza ariko ndabona byatangiye kuza muze mwumve ijambo ry'ukuri kandi ribasha guhindura kandi nkuge irakinguye bari bigendera mu kirere muze inyoni ndabona zitangiye kuza n'ibisiga ndetse n'inyamaswa zo mu gasozi ibikururuka nabyo nguye muze maze mwinjire muhungu mushinga wite kujya gutera muhunge ibizira bigiye kugwira isi muhunge umujinya w'Uwiteka ugiye gusukwa ku isi kuko abantu banze kumvira Imana ariko mwe nkuko Imana ntegetse ngo mbwire ikibona n'ikigabo ngo byinjire nimuze mwinjire mu nkuge maze mubashe ndagushimiye Uwiteka ndagushimiye ko ibi byose ubikoresheje bikaba bije kandi bikaba byumviye kurenza abantu urakoze n'imizira ya Yesu amen